Drocelle, ndagira ngo mubaze niba nawe ubona koko umushyikirano w'abashakanye waba impamvu yo gutuma abantu bashyamirana ku buryo bahohoterana. Nibyo, uko muganga bivuze niko kuri. Niba abantu babanye bahujwe, ubundi Imana yarabahuje baba umwe. Bamaze kuba umwe, bo barangije baritandukanyije, umwe agiye ukundi ukwe. Eh? Icyo kintu kiba cyarangije, urugo ruba rwamaze gusenyuka, kuko baba bamaze bo gusenya iyo wa mubiri wabo bahuje ukaba umwe. Ubwo rero kandi iyo ikintu gisenyutse nyine kiragwa. Niyo mpamvu rero niba abantu batabashije kugira uriya mushyikirano kandi babana mu nzu nyine, kwa kwicana kuzaza. Uzi kugira ngo ujye gusura abantu, baze muhurire muri salo, bose bakwakire, banaguherekeza, ubona baseka bishimye, nyamara umwe aba mu cyumba cy'undi cye. Biriya bintu uribaza, biriya ni ibintu bibi cyane. Uribaza iyo umaze kugenda wabasuye, harya burya basigara bavuga ngo iki? Eh? Buriya iyo umushyikirano w'abashakanye utariho, uzarebe niyo abantu barimo kwaka gatanya, babasaba ko batandukana, batagomba kuba bakibana mu nzu, kuko baba bamaze nyine kwangana. Umwe nyine yakwica undi, akavuga ati: "N'ubundi ntaho ngarukira." Hari akantu narebye ejo bundi kavuga ko ngo umusore yashatse umukobwa, igihe kigeze kubaka urugo biramunanira, asohoka nk'uwigira hanze, ariko baje gusanga yagiye mu giti ariyahura, kuko yari azi ko icyo ashatse. Narabisomye numva ndababaye. Nyine yari ashatse kugira ngo nawe agere ku byo abandi bamubwiraga, ariko biramunanira. Icyo yari yabaye ntabwo tukizi, gusa yarasohotse ariyahura. Afata icyemezo cya Afata icyemezo mu gitondo, ngo baragiye basanga yageze mu mugozi. Ubwo se yaba yarabitewe nuko atabashaga Oya, nyine kuzuza kuko inshingano? iyi byari kuzuza inshingano byari bimunaniye we, ntabwo ari kubera ihohotera. Ariko urumva mu gushaka nta handi umutima wari uri, ni aho ngaho kujya kugira ngo nawe agire umushyikirano n'uwo bashakanye. Bimunaniye rero arasohoka, ngo umugore agira ngo wenda agiye hanze bisanzwe, aragenda ajya ashakisha umugozi, ajya mu giti ariyahura. Mu gitondo basanga yiyahuye. Urumva rero, noneho reba abari basanzwe bo babana, noneho hakaba hageze aho yuko bahohoterana, umwe ati: "Jyewe ndajya ukwanjye, nawe ujya ukwawe." Ubuzima, umwe aryamye mu cyumba cy'undi mu kindi, kandi atari ko basezerana byari bimeze.